Iyi mikoro se shahu y'uyu muhungu narangira ryari? Hafi nacyo cyacomotse. Ni karibu kiriya. Ah, technicien. Yo yo yo. Umeze wanyu. Sha ntaribi usanze nari ndi gutunganya kano kamikoro. Umutipe ndi gukuraho imyenda. Sha ndwanaho umwana, ndwanaho. Yagenze. Rwanda ufite muri no muri telefone kandi igihe zimaze gutandukana kandi harimo akariro. Ndwanaho katiya kugira ngo mbashe kubona ko natangira. Shyiramo akariro nkareba ko nakomeza urugendo. Ntabwo ngiye gutaka. Ntabwo yinjira. Nkaguhanagurire nta kandi yaraye utwanda tuba twagiyemo. Iyo ni utwanda rero telefone ntabwo yinjiza. Kare amazi nari ndi kunywa amazi, ntabwo biba bya bintu bisembuye. Abatekinisiye banywa ibintu bisembuye barasusuye. Ah, okay, njyewe ntabwo Akagira ibintu by'abandi. Narwaye rero, niyo mpamvu mba nari kuvuga cyane. Pole kabisa, pole. Bibaho. Ndwanaho katiya yanze kwinjiza neza neza. Irahumura rwose. Ureba ko na shenitse ziba ari nshyashya, ntabwo ari bya bindi mba narapfundapfundikanyije. Aba batekinisiye undi mbona baba barapfundikanyije ibintu, ugasanga ibintu ntabwo bigenda. Wabyumvisha ko Numva isoni sha. Dore katangiye kujyamo. Uburanse akajya kabiri mwana. Kurishyura desa. Nta kibazo. Desa. Cumikiramo neza mwana. Kuko sinazabwira wasake ngo nafashije abantu. None se wagize ahangaha ryari technicien? Reka haracyari, ntabwo ari igihe kinini cyane ariko sinagitoya. Chargeur si ugiye muri chargeur nshyashya? Byose birimo. Yego sha, zana sha. Twari twavuganye na papa wawe. Si we sha? Aguhaye angahe? N'abare. N'amatara yambwiye 20. Yambwiye amatara 20. Si aya ngaya ra? 20. 20 se niyo. Babwire 10. 10 arabura uri naryo ararize. Sawa. Agera kuri. Uraza kudufata nta kibazo. N'amatara ndayakora. Amatara ndayakora. Ntabwo byombi byose biramenyerewe koresha. None se mwana, fashe chargeur nziza. Chargeur nziza. Chargeur y'imyanya itatu. Fast charge. Bayita fast charge. Fast Charge. charge, yes. Yego sha. Nyereke mwana. Ninde wakubwiye iryo terambere ra? Dore ngakata. Fast charge na. Ah, sana sana sana. Keza kabisa. Naka ngaka. Kagura agasheke. Kano kagura 3000 byonyine by'amanyarwanda. Byonyine. Ntabwo ajya arenga. Akajya arenga. Ubwo abaye ari ubumanyi niwe nakwishyuza nka 3500. Kandi wakwishyura. Nawe ufite utuntu twinshi. Uba burimo. Udushyi ufite amahanga se n'udushyi utuntu twiza ufite amahanga. Hano rero habamo amazi y'abakwiye. Harimo ama memory card ya block, imigozi original, hari ya migozi ya original. Uyu nguyu wari uwuzi se? Uyu mugozi bawita nawe ni super fast. Uyu nguyu ukura ibintu kuri mashini ubishyira aho ushaka hose. Dore sha. Ni umusirimu. Ya yindi minini, ntabwo ari bwa bundi bw'ubuntu. Yes. Uyu rero ugura 2000. Kabisa. Ni 2000. None se mwana, ni umugozi ugura angahe? 2000 by'amanyarwanda. 2000 by'amanyarwanda. Ariko n'umuntu wanjye nawe cyatanu. None se shani mwiza umugozi. Abafite kasima. Nazo ziri. Reka n'akafitiye. Njye mpamvu rwose ibi bintu ni ukugira ngo njye Hoteli zo. Hari n'amaduka atandukanye. Ubwo ni ubw'abana. Utu tw'abana hano. Izi noneho izi za zindi bita super micro. Super micro. Izi ngizi bazikoresha barekodinga. Ushobora kuba warekodinga nta kibazo. Urumva ko gafite cable iremereye kandi ikindi mikoro yayo urabona iri hafi neza, dore ngiyi. Karakomeye kabisa. Kagura 3500 nako. Aka kantu ni sawa. Natwe twiza mwana. None se? Ewe sha. Ni makeya, ni makeya. Make noneho mpa nimero yawe. Andika nta kibazo. Mpa nimero yawe. Hari abantu bajya bakunda kumbaza ngo bakoreshereze hafi aho ngaho muri karitsiye barabuze umuntu. Mbwira nimero yawe. 079, ariko naho hanze hari. Oya, mbwira yivuge kugira ngo nyumve neza. Hari na twa tubati twiza tw'umwimerere original kare. Ntabwo ari bwa ngo kenshi bavuga ngo Tecno ngo nizo nziza, ariko bayita Bira. Mbwira. Iyi ni bati nziza rero na original. Yes. Noneho mpa nimero yawe. 079. 9, 60, 60, 32, 32, 47 4. 474. Noneho Tigo, 0724, 0724, 74, 74, 73, 73, 6 nazo zikaba 6 zikameze. Nimero yanjye irimo imibare ibiri. Amazina? Mr Bucece Teke 100. Mr Bucece. Teke 100 cyangwa se JDT. Jide Teke. JDT. Cyangwa se Mr Bucece Teke 100. Aha. Ubwo umuntu wese waguhamagara gutyo wakwitaba? Cyane noneho biroroshye. Urakoze cyane. Yaba kuri YouTube, kuri WhatsApp nayo hose ni Mr Bucece. Aha, uyu mujyi ukoreramo bahita gukiza? Kada iyi ngiyi njyewe ntabwo ari ngombwa kunyerwa ngorana, ni Gatanu. Ah, umujyi wa Gatanu. Ubwo umuntu wajya mu mujyi wa Gatanu ukabaza Mr Bucece Teke 100 cyangwa se Egide Teke 100, bahita bamwereka aho hantu hari. Sawa, murakoze cyane. Noneho ndabona akantu kari kagiyemo kari gahagije. Yende nk'umuntu wanjye ngenda guhamagara duhuze n'abantu bashaka gukoresha ibintu kandi bikagenda neza, bifite bikaza kandi bifite sécurité. Sawa, urakoze cyane. Bakira rero akagozi kawe. None se agashashi kanjye kagiye? Agashashi keza kajya nari murakizi. Sawa. Zana ayo mafaranga yo gucaginga. Amafaranga se kagagenda? None se si ucaginga? Reka da. Amafaranga yaravuze kwa Amagambo yose undondogoje ugize gute ngo siwunyishyure? Reka reka, ntabwo byavamo mu mwanya. Nawe. Gusa wasange dore n'igiposheti cyawe igisiga hano kavuga ngo narakwibye igisiga. Zana hano amafaranga 200 yo gucaginga. Yego, n'ubundi ndabizi. Cyane wasanga se wazayibwira ngo nateye. Nagendanye yaya n'agakuta. Inyanya rwose. Akadogira inyanya. Ah, ni desa zizanye. Akira neza. Reka da, igiceri cy'100 sibwo nazishyura ibi. Ntabwo byavamo, ni desa. Nzaguha, nzakugira ikindi giceri cy'100 nagarutse. Ah, mwana, ubuhemu ni bubi. Nimpindukira, nimpindukira arakuzana. Nawe genda, nimba nshaka kwanduranya. Asante kandi urakoze. Sawa sawa. Usigare amahoro kandi. Sawa. Okay.